Avuga byose mwanya umwe wamwibeshye mu mukongomani undi mwanya umugande ahaga mu tipe nawe kabisa uko wahize ibintu ba muri Kongo ni iwanyu ubugande ni iwanyu muri Tanzania ngo ni iwanyu kandi uvukiye muri zone nete avukiye ngenda mama yamufate hagati umupaka wa Kongo n'u Rwanda muri zone nete buri gihugu ijana ho bayenga kugira ngo tuyengeshe neza none hize ifite umusa ariko se mvuze ikinyarwanda ngacyo bagikabije n'icinci koko ni cinci mvuze ni style iyi style mbere bayikoraga kabonaga imiravamo neza nko nayishakaga ngombwa ko njyano bakora ibyangwe kugira ngo bayikore fresh none nyizane iri quality kuruta uko mbere byaga bimeze kuko imaze 3 years ku isoko ariko mu bintu by'umweru bibiri nibwo haje noneho brand
oji kuruta iyo nashakaga nibwo ubwo bigezweho oya yanditseho neza yanditseho neza ndabona ari utari byapfa kuvaho uko byibonye irasa neza kabisa iyo bikunda ukaba watuzanye live nari gusaba baba kanguriramo murashaka umupira gusa ataguze complete kandi wari uzi ko n'ubushize ibifunze mu mushashi yose kandi n'ubushize uzi ko waje hano mfite gahunda yo kugira ubushize kwa muyango warunzanye nge iyo mbonye umukobwa nzamfinitwaje kumba nzi ko nshobora no kuza gushiduka nayo imuhaye kandi kugira ngo yambare abanza gukuramo iyo yari aba nkayicyura yango azambwire ngo nje ufata myenda nakuye mu banyambitsi ubwo ngubwo uravuze ngo ifunze mwishashu bwifunze gute mwishashu ifunze package izifunze ubwayo nkuko ku Rwanda bayifunze ari myenda itatirimo itatu ubwo ari mikabutura umupira ni pantalo ku mafaranga 150 eh byose ni kabutura n'umwe umupira ni pantalo shambabu wabuze ikintu mpa mu buzima bwawe wabuze ikintu mpa mu buzima bwawe kurira bori mwihari wamparwa menyo subwo ngubwo oke kintu cyaje nkeneye wabonye cyumwe ikintu yawibaza ikintu ariko nta bimwe 150 ari menshi oya cyose wamenye ntago yayiza nyuma menyo kuri nzi kuri buyiza ariko se wayiguza ubu ngubu yego nuri sibwo ndahita nyita mwaze muvuga ngamo mubwiye abara abasore bawe mushyigikirana ngo mushyigikirane eh isi pita shyigikira bamenye ntago mushyigiki eh ntago naje kwishyigikiriza ntago naje kugurisha Pita kuna undusha mafaranga mushyigikira byanyu nshaka urabyemeye ko nta muntu yakurusha babu ngurisha mugure ni mushyigikira nago yaje nako Pita ngura nago yaje kwishyigikiza eh babu nta mafaranga mfite ngurira mu package yabamenya Pita je iki telefone cyane gitana ndi myenda zana mu gihe tumaranye babu ntujye umbwira ngo urankunda ntago ngukunda eh ramwita kanyakira yuda nimbaje amafaranga nimbaje amafaranga ntago ngukunda bira bintu bikubwira ari bira bintu umubwira ari amasaha wowe umva ibyo uvuga yasinze wishyize hanze ko oya amasaha yawe itonde none wowe arabizi yashaka ubu ngubu hari ikintu cyo kinzeza mu Rwanda yashaka iki mu Rwanda umuraza akangura ngo imyenda yankugikire nta gushyikira nshaka gura muza kugura kuko i brand nujya kwigura handi zana guhenda naremenje gukoresha imyenda muri European market imyenda igomba kujya iburayi yizana hano uyu mwenda kuyankugeza hano mu Rwanda umagaza amafaranga 70 ari umwenda umwe ni hombyo 20 kugira ngo ndebe ko brand bazayamba urumva rero kugira ngo uri murashyikira urumashyikira mu gihombo se ni kibazo rero gura umwenda uboneke umwenda amafaranga yo kugira ngo tuye duha n'aba brand bandi bagenda bambara cyangwa bikagenda neza no kugira ngo umuntu azasubire ku isoko naho ubundi ugendeye kuri ibyo ngibyo ngo no kwipantaro byanditseho rero karago gatoya none izagaruka none shot ya kabiri zagaruka zaza rero gatoya cyane kuko iyi nini narahenda buno birumvikana iyi nini itwara amafaranga menshi cyane ariko riri abara nubwo ritambera ndabona ririyo nagura ko haramubara atandatu hitamo barashaka oya Pita rira ntago ryakubera Pita bwamurikana sibyo navuze se ko ritambera ariko ndabona ririyo nagura Pita ariko n'uru murusha kurigura Pita ragura none se bavuga ngo bavuga ngo ukora ibyazagira ate ajugunye hetse hehe Tabizi ko ritambera ariko ririna ari ayanda taraya na hari nayahe hari black hari white hari pink hari orange hari nayanga akunda pink ariko reka ngo yigitekerezo babo ubwo uri biryo wiziritse twabiteranyiriza cye nka twara wenda nk'umupira nawe ugatwara wenda nk'ikabutu n'ubindi niko bajye bayigura ariko wowe urabishyikira kubera ko ufite amaguru azambara undi mupira kubera ko ufite amaguru meza wewe wakwambara ikabutura eh ugatwara ese zimwe ufite amaguru meza wanje ni birenge Oya biterwa n'uyareba n'uko ayubihaga. Eh nanone. Ako ibyo bintu. Eh ibyo bintu ariko nibyo. Ibyo bintu. Ari njeje akora amaguru yawe yose ari muso. Babiteranyirije. Bitwaye iki? Aho kubiteranyiriza se? Agaraneza turebe. Uzi yawe nanjye nkaguri yanjye. Ngewe kandiye ka amaguru yawe yombe tari muso. Bamubwira aho yohereza guriye. Aguriye? Iyanjye? Yes. Baba remo wagura wowe. Ariko ndo ya n'umukiriya kandi jya rero ngure se gaho ntago ngure ntago ndi mu bagore ngore kareka ndo buri nguni baba bazi barabavuga baba tuzi baba ariko ejo ndo yakwemereye macise amafaranga uyanyemera ute se uzabaguze ejo nkwemereye kugura kandi boro y'ubuntu mfite ejo nkwemereye kuyigura ejo nyemeye kunyemereye kuyigura papa twaho yagiye kuyigura arahuye arahamya ngo amafaranga ngo yatereye ko mu mafaranga kano kanya ndakuye ahantu zo kwereza none abashinzwe amafaranga banze kwitaba
ariko na amafaranga ya jaminze ahantu yare marajya ariko na amafaranga ya marajya nare menshi ko abantu baboherezwe baguze menshi ni ya stacking yero nati bubyihorenza nyandu za yego wange iyo gahunda ndayifite wara nanyihamagari sha bame buriya nange biri mu bintu byanci intege zo kugura aje ndavuga na kagatonyanga nkanage mu nyanja ze kwishyira mu byayujuje none se iyo iyo nkweto wambaye uzinkweto bakoze ukuntu zingana na makote wambaye amafaranga bafite banyiranye aya makote ziko yakuye muri Dani none bazi none ubuye mu mwanya na mama jewe jewe umwanya yamamaza iri kote bari mutije jewe oya ndavuga banyiri uru ruganda banyiri uru ruganda ubundi ngiye kano kanya kuri banyiri uru ruganda ngiyemeze nk'agakombe muri macya buzanyemo agatonyanga mu gikombe niwe ukoza kirida mu mazi ukajoma mu yandi mazi cyo kintu wabunzaniye ariko muri banyiro ruganda ni nko guhagarara ku kivu ukanyara mu kavanga ndacyuje dore ibyo bintu bavuga urubanza kunyara mu kivu agihagara hejuru agiye kunyara ntabwo nacyuzo kikatwara abantu arangije bo nawe rero ku banyiro ruganda yari umuhungu cyangwa ari umukobwa ngo numve nimba ari mushiki cyangwa umusaza wa nyaransibura kandi abangwa kirano cyanyaransibura n'undi kiza yavuze guhagarara zume ko ari umuhungu kwicara ari umukobwa ngo ni umusaza wa nyaransibura wasanga hari gucyuzuza byo rero Musaye yavuze banakinyaramo kikuzura ngo reka nivire muno nawe ndi kuri ngiye ninka gakombe nako ndagira ikivu uko dutanyanga rero urumva umuntu yatujugunya eh ari twinshi twagira ngo twagwiye mu twinshi eh nta kibazo rwose itonyanga cyane rw'ubwenge kimfite akamaro umuntu yishaka abigenza ate arakwandikira afite nimero ahamagara ngiye ahamagara kuri 0783060205 uvuga wandika bagiye kwitabagura pita no umuntu umuguzi nawe Tashigenda cyane. Nimbara mikabuto. Abantu mwemere inyenda Peter avuze ngagiye bitayishura kakanya. Bari sawa. Ariko siko nta mukapo numwe wayikozeho ngo bari kugura. Bati cyo gwe no materiali yihari. Oya kibazo wewe. Akaduka kandi gatekerezo. Aho bipfiriye nuko ngewe ntari kapo. Bayikunze. 0788 63 72 50 hari indi myenda ibya kumera nk'iyi ariko ipfuka ukambara ukagenda apfukaguritse uteze ko na majampo ndi babuza abantu kuyatera pass kandi ingi ugomba kuyambara wa eteni pass none si umuntu ayiguze ayifata he hari shop bi bahita bayikuzanira direct free delivery none bahita bayikuzanira ni hari wona kofi iri joro bagwe na kofi ko mbona ari kuri ramadhan ibe ni mana se ariko yari mbere ntagare yanjye naga ngiye ikwesha cyane ariko nyine mubaruyeho kubanza rebe 15 igiye kuhita iyi myenda gusa babe yanjye yarishuye niba dore ngiri Yahageze. Ubu ngo ubu banke biri gukora. Telefone ni iriya. Iyi ngi yakira amafaranga 15. iPhone 15 yakira amafaranga. Iyi yakira amafaranga. Ari mara yamagara ngo ukunde. Oya. Umuntu none kwitangeze wiyange. Mukanyiraje. Ndo nubu ntiraza. Imyenda. Ko isuvuga ngo barahita bayizana. Nako. Agiye kwishyuza. Ngo bayizana na kakao. Ngo bayizana na kofi. Ariko kakao ntanjya ngo nkwenterese. Niko kana tumye ngisho. Ariko irakugeraho. Ni nako akiraga kakao rero n'iyo byo. Ariko babu nawe ishyo. Babu eh wa. Ariko babu nawe saburiye. Oya wowe. Uko kaje man. Ariko kari he. Babu n'indi ryona. Babu yagiye. Kaka nakugure kara. Ambyaza na telefone tubigure turabigura. Ashize amezi 8 byanze kuya. Karaje biri serena ngo ngubeshe. Ngo karaje ngukataka iki gitaramo. Babo. Iyo kuri iki gitaramo ivuye mu Bushinwa ni. Oya ni boîte postale. Ariko boîte postale. Amaze. Aho je muzi rose kuya na pita. Pita na kimuguye. Ni cyemeje. Ntacho navuguriye. Yaragara kinguriye. Yarenze ko yinjye nyinabibeshye. Rahi ni systeme yafunguye. Ni systeme. Ubagiye kutujijisha vuge ngo momo ntikore. Oya ndimo nawe kora kuri banki. Turaza kumuha bonus. Kuvana amafaranga kuri Yaki? Ya nyabo. Kuri banki. Ni kanyamanure chapete. Nese n'uri kuri ifite gando yo kuyigura. Eh mume bonus. Eh. Yaona Filipita yishye erenzo na ma bonus. Eh. Man Filipita thank you. Asante. Sako zikuru mu boss man, banza kore hano. Umwenda abandi bagora senga nutanze 70. Nta kigenda cyane. Ngeje na Ven. Nta kigenda. Arengejeho Ven. Ubwo ni 10 ryanje ni 10 rya. Ngo kingi cyane. Areza 50 ya. Nyenye kongera ho senka ni ubwo twa tuguye. Eh, ariko ubwo nyine muri the choice rabavuye 2020. Numvishe ngo naburi kantu naburi nguni ngo barashaka kugura. Yego. Ngo mufranga ngo mwara yabonye ngo namwe murashaka kugura. Ngarabyutse arasinzire. Eh, wana ba boss. Eh, wana na bakire n'umugwo nuri ukunita maritembe itoto. Eh, ngo mwara barwanyije muzi ko bazananuka. Bari bazikosha.
Don't worry. Hey, no problem. No problem. Ariko wa mukobwa waje bavuga ko mukundana muri bamenya yitwa nde? Wa mukobwa yabaye bavuga ko mukundana. Gigi. Muri bamenya afite umukunzi. Ntabwo wabura umukobwa. Kiramana yarambaye ajya gutereta pere. Ariko bame uzakoremo ingofero wane. Yabari fresh mu rwamba full brand. Ingofero akano kari simple. Muri branding ofero na amasogisi. Eh muzabikora? Amasogisi n'inkweto. Eh araje ndabona bikunze. Amasogisi yo najya yagura cyane ko era muri sport n'ingofero. Ashaka amasogisi ya OG nkangaye. Nabwiye abantu ngo n'osogisi imwe igurumba 10 barapinga. Ngira iyo nimero bame, ugira umbwire. Kandi nako yabemera ko isogisi igurumba 10. Barasetse ngo n'isogisi igurumba 10 bayo. Oya. None ndamwe ngo ugiye kugura isogisi ku 2000. Risanzwe yene ndiguze icuru ndayambara imyaka 3 wowe ngo natatoboka amatwi abantu nabahehera ariko hari umuntu ubudakunda ariko umugore wakugenze neza ara none turimo tugenda dusoza se nta storm ufite ubu ngo ibintu birahari amafaranga nyabanye ndahungabana none natangiye kura n'ibintu mvuga ngo ngo ibintu birahari nari kumvugisha mbere y'aya mafaranga Ah no bango stoa irahari ariko igiye gushira. So igiye gushira. Mu minsi iri imbere hari ibindi muzajya kuzana. Stoa igiye gushira. Igiye gushira. Tashiras. Stock. Wa urumva stoa uri kuyumva nk'inzu babikamo. Bo stock rero ni ibintu babitse bagurisha. Ah. Igiye gushira nibimara uyu munsi abantu ariko. Byiza kabisa. Urumva babe impamvu yanta ye nta murenganya. Ubutana n'ikebe kigutiza igisaso. Umwe mu gutiza ubwenge. Urumva. Yera imyenda twazanye imyenda mike. Y'abakapo yo kugira no kugira ngo batubwire ukuntu bimeze ko tuzuka abantu bazikwambara hano mu Rwanda. Rero abanza ukabazana abakambara bakakubwira nka Peter yo guza ikintu ni motivation. Nivugisha garama. Wange nayibonye na karite wenda nuko mwe mutari rayivuga. Ngo ndimo ndatanga ariko biba ari inkunga ikomeye cyane. Ngo kwicara kuri platform nk'iyi ukavugiraho ikintu none abagikora bakacyemera. Bacyo kintu nakunze. Bamenya series njya kuyitangira for the first time nabanje kwerekana Nyamirambo. Episode 2. Nzerekere 10 minutes ine ndatekaneye ka batipe Nyamirambo ndabizi barapinga niba rebo nibantuke ndatambona kwa deal hari kwa mago hari peak production asobanura ndabereka episode ya mbere mbona baba interest ngo aka kabiri kari hehe nakunda kabereka ngo gatatire mu ngira cyanditswe indi yo ku shooting nayo niyo mpamvu ndi mu bantu bafunguye channel ikarari bay monetize umuntu umwe yes badata we Babu ngiye gufungura cyane. Imizi kibanje barayifunze. Ngo nge nabanje kugira Philippe 325. Bakuririra imihari. Eh, naje ifungura indi joro rimwe na. Wanasanga buri kano buri ngune. Ndashiraho tugubira bati tu. Bana yeba kabisa. Bye bye try inzwe ko sho gufungura. Yego. Urumba. Yero urumba yuko ibintu byose ari giye barimo umigisha y'Uwiteka no gusenga cyane. Nabyo bigafasha. Ni myenda rero nayizinye ngo mbanze ndebe ko abakapo banje bayishimira. Icyo nakunze no kuri mu kapo wese uyiguze yishima n'abasireyi babushuti banje bose bagiye bayifata. Ako nafite benshi nafite benshi cyane. Nabo bagiye bambyira ko ibintu ari okay. Ubu ngubu rero abantu benshi bajyaga bagira imyenda nk'ubu gutera jumper ipasi atabanga jumper ute ipasi rakwenda. Irapfa. Iyi ngiyo ute ipasi iruta kubaho nziza kuruta uko byakabayeho. Kuko iyo ute ipasi maze kwimisira ngiye kegerana. Yesu ko ndi bishyashya rimeze. Hari umwana twajyaga tujya kuri gym urumva duhurirayo nako. Ninjira nambaye imyenda ndi bukorane akambwira atari ko semari uza gute wambaye imyenda kuri bukorane ugomba kuza wambaye jumper urumva ni pantalo ya jogging n'akagofero ukagira muri vestel ugahindura ugatama icyangwe cya sport wava mu koga ukongera ugatamo cyangwe ugakomeza gahunda Ntukaje muri gym nk'abafundi. Ariko uzwe ngiye kubata ino myenda nkajyana mu ma gym. Yeah! Nkaza nkashaka nk'utumanika nkambika utumeze fresh neza. Cyane. Muri gym niyo mpamvu
indi imyacuruzwa muri magazine Sport Class umwe wa handi muri VIP ndahabona yano kuri peage mu kanogo eh ari niyo VIP babare abantu bakomeye bajya kugira niho iri rero navuze ati mena ndashaka mbara bakapo jya muri gym ubundi umupira urahindaga ubundi urese kubyatanya uru mupira ubwo hari gym ya VIP ngoreramo wenda nuko ntayishyura nabonye barakizeho utumaneke bibaho bakireho imyenda kabisa nabonye barakizeho ahubwo nzaza uzagi nose bambe birashoboka ko umuntu ashobora kugura nk'umupira akavuga ati ndashaka umupira w'umukara ikabutura bigomba kuba byose bisa kwivangira bihinduye cangu ujya kubicangira iwanyu ugura ibiruka yicanga uguze nk'imyenda ibiri wayicanga abantu bikazumirwa ko wajya uyivangavanga ntibamenye ngo bimeze bite niyo mpamvu uribuze kugura ibiri oya ye nkunda imyenda isa arimo n'ibara ry'umukara ntuzambara umukara peta kubera iki udafata umwanda ubwo ugiye mu nzira bakakugonga babona nta muntu bakaya babona kinsetse nayo nyine nsetse guza nyine bize nari ndi kumwe na chita chita yatwa turi kumwe tuzamutse dode mati chita bayo kwenda n'amaguru yendera kwa ku turongo twumwe cyangwa yendera ku mapave kuko umunsi umwe azamuna azafata ifira cyangwa yagiye gusimbuka doda aho cyangwa bigeze kumusereza ubundi neza chita yibeshya akambara ubusa gatako muri kaburimbo bamunyura hejuru baye n'igihe agenda yambaye nk'imyenda y'amaboko kugira ngo ni imyenda yanitse ariko niwe muntu uzambaraga koti ariko ibibazo bya chita nayo ko bitarakemuka muri kwiyongeramo gute ibya bindi se byo kugira umuvugizi ko mwagiye muri kibyo oya ariko ibyo ni muza n'ibintu mureke n'ibya mbere bibanze birashye umuvugizi se marishari marishari ese pita akaba bihakana kandi yatangiye akazi ubwo nanye mvuye muri iki kiganiro konseri irangiye bimeze bite oya ukaba bajyaga bajya kugurisha ibanza n'amazu bari kumwe urumva ikintu cyabayeho bamenya muri press conference ejo bundi yago bagiye kumuha ikibanza twabajije chita atese nimba umuvugizi wa kampani n'abandi banyamakuru ba kamarade bari kumwe n'abandi banyamakuru ati nimba umuvugizi wa kampani umuntu mwakoranye ku gitaramo kirangiye kugeza n'ubu akaba atabizi cyane ko yanditse kuri twitter ahita amusubiza ngo ndabona wigize umuvugizi atugukorera he ukora iki ntabwo ari nyenye nyine utarubizi ariko biza kurangira avuze ngo yatangiye akazi nyuma ya show ni urumva show nirangira ko kuba umuvugizi wa marishari ha marishari yabacanze mu mutwe aragiye atumye yago ajya kuri channel baramusakurisha kuri X si we yasakuriza kuri Twitter ariko mwavuze ngo yarasakuza garawe rero yabwiye ngo yavugije induru bwa ngo ngiye mvuze indogi zo mfata nafashe ku munwa nimo ndavuza ngo yuu no baranamubwiye ngo icyo kibanza kikaba cyaraheze mu kirere none se bakubwiye ko azakiguhera mu kirere ngo amaso yaheze mu kirere ngo kirere baga mu kirere ngo yari ba kizanyura rero urumva yari bamuboneranye kandi baramwemere staff agomba kuyimuha aka rero abanyarwanda bajye bemera ibintu babashije ariko ngo amafaranga mwemeye kwa ruzo mwarayatanze Nuzi navuye ara ntayatanze. Eh kabisa mwarayatanze. Amafaranga navuye kuri stage atata wende yaravuye kuri stage amafaranga yatanze. Eh bamenya resiriye urega bamenya. Yaravuze platine. Ariko ntago urumva nabandi batatanze ntago abarenga. Keka baravuze itari gihe. Keka baravuze urumva nkatwe twayemeye miliyoni tumaze gutanga senye sare kibazo. Eh nani miliyoni se nkankize. Nka Detroit. Eh mwabuze amafaranga se yandi. Ntago arukuyabura ahubwo uko ntatari kibakizo yuko umuntu yayatanze. Eh ntago bayabayashizo. Apo umuntu bayishyira mu zanya kwatanga. Papa ndumva utube. Reka dutahe, reka dutahe. Reka dusohoke, reka dutahe. Ariko mbabwire yuko murashaka kugura brand nziza ya B brand yabamenya yamwandikira no kuri Instagram. Ntiyakwandikira se reka dusohoke cyangwa akanahamagara ya nimero n'ubundi wanayisubiramo bakayifata. Hari nimero ya MTN 073-86-60. Airtel 073-86-15 ura ukagenda ukambara ukaduha comment ku 50 baguhereza jumper ipantaro n'ikabutura ubu ni mara ko ba boss nzakoresha pate bano bazaza muri pate yange bambaye no myenda kabisa kabi njoshye nanye nabonye pate ariko mama we tete ma champagne jugu bazaba batarayise base Ugemora nsevinga ahungu iki? Ufite bano bantu? Kibihira. Umwambuzi. Erega no kungure waranyambuye. Ngo namwambuye ko ari umutwaguze. Ngo hereza igitaramo. Kanu kangana maro gakoresha igitaramo. Kaje mu ndege. Ba ngengira boîte postale bro. Ba ko hereza kuri boîte postale. Inkuru se yarangiye buri ne gusomaho. Ufite ukoresha. Ikadusoze manipa.
Reka dusoze kabisa mwakoze cyane ngira ngo Peter nayo wakoze nanye nakoze nabadufashije. Abatumirwa bose banyuza hangaha ariko kandi tubibutse kushaka amafoto meza wagana muri Didi Studio mu mujyi muri etaje kwanda magye ukabahamagara no kuri nimero yabo Peter uyifite wayibabwira kugira ngo abantu tubabwire amafoto meza. Bose wa Didi Studio yanze guha nimero ye babu uvuga turi umwana. Unajya mura musaba amafaranga. Oya ugiye uhora ujya kwifotoza. Ni 0788 751 739. Iyi nimero mwifate mu mutwe. Nibanze mwifate tukiri. Amafoto. 851 751 kangahe? Uko uri munsi mwisoma mbareba. Niyo mpamvu wamenya ukaba warashyizeho n'abakamu. Ni gute bose amafaranga utarafata mbere. Yari mukozi iki se sha? Ntituzongera kubivuga tuyirebye muri fone. Aho ngaho ubukoze. 5 1 7 1 9. Ako kuyifata nkahariye Pita. Ngenzanya mvuga ibyo bakora. 7 1 7 1 9. Nanjye nayifashe muri Didi Studio hari haruguru mu mujyi. Uranahaze wewe muri fresh cyane. Niyo mpamvu wakasoreza. Niyo mpamvu wakora nakazi. Kadusoreza ahangaha twebwe tugiye kugenda ariko tuzasubira ku munsi wo kuwa kabiri n'ubundi. The Choice Live ku wa kabiri, ku wa kane no ku wa gatanu guhera ku isaha y'isaha 11 za nimugoroba kugeza ku isaha y'isaha moya na Sunday Choice. The Choice Live.